ni mutihana. Decision imwe ni mutihana. Hakika ya Mungu uberevera ubende utunge ukene. Rendezvous ni kuzimu uzosha. Yemwe mwabavyeyi mwe, yemwe bapapa mwe, basore b'Imana twe dufite abana abakobwa bafite uburozi. Ibitinyuka atarazara na kabiri ngo atunze uburozi. Buzogeze ku muryango wawe imbere. Ni mwihana ubwami bw'Imana buri hagufi. Isuku niko gaciro kawe. Niyo mpamvu Golden Cleaning Company Limited yazanye igisubizo ku bibazo byose bijyanye n'isuku. Muri iyi company dutanga serivisi ijyanye no gusukura, yaba gusukura mu rugo iwawe, mu nganda, mu ma office n'ahandi. Dusukura kandi hari gukorerwa imirimo yo kubaka. Niyo kubaka kandi birangiye, dukora isuku hakorewe imirimo yo kubaka. Nitwe kandi dukora deep cleaning, ari byo gusukura ibikoresho byose byo mu nyubako yawe, yaba iwawe mu rugo, mu nganda n'ahandi. Nitwe kandi babere mu guhanagura ibirahure n'ibiri ku nyubako ndende. Twoza intebe n'amatapi dukoresheje imashini zabugenewe. Tukoza n'amakaro dukoresheje imashini imaraho umwanda burundu. Dutera kandi n'imiti yica udukoko, yaba mu bigo by'amashuri, mu rugo, mu busitani n'ahandi. Tugufasha kandi gukora design y'ubusitani bwiza udashobora gusanga ahandi. Ku bindi bisobanuro duhamagare kuri 0786 26 23 53. Wasura kandi urubuga rwacu rwa internete aribwo waisatu.goldencleaninglimited.com. Ushobora kandi no kudusura ku mbuga nkoranyambaga zacu, turi Golden Cleaning Company Limited hamwe na Golden Cleaning Company Limited. Isuku ni igisobanuro cy'ubuzima bwiza. Tuze muwe mukulamba mumano ngingo yashi muwe no rukundo kuko rukundo ruri mu marega ibyaha ngingo yabo yabyoshi mulangwe n'urukundo kuko rukundo ruri mu mani ibyaha. Ihelezo lya nyoshike la lya yegelelawe ai toyolube mukulamba mu mahuno ngingo ya byoshi mubeno kundoe kuno ndoruri mu marera. Paolo yigeze kubwira Timotheo, aramubwira ngo kubana kwacu ni kwiza ngo ariko gutandukana ni kubi. Wari kwa mwandiko kwandiko aramubwira ngo nzangu kumbura ngakumbura n'amarira yawe. Iyo ngukumbuye Timotheo bizabigeza mu gwego go kurenza umubiri wawe, bikageza ubwo ntangira kwifuza imishori yawe kagukumbura. Eso ko muzodukumbura. Nyabo mureke kuvugisha ibintu byintu. Nzangu kumbura Timotheo kugeza nkareka imyenda yawe, nkareka nuko ari amasana azagendiriya kuruturuka kuri nyirakuru Yesu kinjira kuri nyina Yonike bigakubitiriya Timotheo. Paolo akazashaka kuba nka nyiraru ati izo ntacho nzambitwara atari ko nzangu kumbura nkageza ubwo amarira zamuri mani cyubari. Hallelujah, hallelujah. Nibwo rukundo mwende tataramaze kutubwira ukazukumbura kuyereka ukaruga kumbura karaga telefone kanje gatofite kubera gusuka urukundo wawe ni imva. None nanje ko ndabona nko gutandukana ko biraje nko kugorana. Twagira ibihe byiza hano bitari by'uburyarya, twagize ibihe byiza. Ndamubonya rambuye amaboko aje kuwabera umugeni wako kandi ijwi rye rinkubeza usoma seko ye ndamubonya rambuye amaboko aje kuwabera umugeni wako kandi ijwi rye rinkubeza usoma yo This is a zaganae kifuta mara maje Yesu zaganae nene tatawe Yesu zaganae poskizuje tatawe Dorumuna zero murimzi wakijishwe Dorumuna zero mukizu emusengawe Dorumuna zero nene tatawe Dorumuna zero sioni kumana Randevu uko ibibi byose Imana yo mu ijuru tuzobanira umunezero nyuma yo gutanduka Rubona soma muri bibiri jambo ry'Imana papa bagutize abafite bibiri jambo ry'Imana ariyo dusomamo nimara dusezerane turakumbuye yewe turakumbuye Chagi umu Shamatau kitura kikumbu yewe Wana sifu Bono sinza bante ikondo mvankishafu Oye kando kombabu yukuri Oye amarira naza urire Kiba zontazi Marira make shock peruka kurira kugiriyo cyama gufura imishoge peruka umunsi bambira kucyo nari kingiranye mu cumba numva ko amarira shock papa umzara yarafwese gusa nari kiri muto nari kugira ariko umunsi n'umunsi mfato nararize zari saa 4 za nijoro ndarira neza saa 10 za mu gitondo zirako Onda amasa nuwa umva mfite ikintu wano ku mutima simenye uko kimeza ariko kadusezerane muri jino jambo Bwana sifiwe Haleluya kandi igitangazaga ko ndagira guke ariko ntamva muri Kigali ndacari hano ariko ntuwe abantu ukanozezerane ejo yambona kuri moto ngondori tuza ndacari hano Nikore press wowe kwanga kuncumbikira ha mutuze Bwana sifiwe igitabo cy'ugutegeka kwa kabiri mu bitabo bigize bitanu za Mose bazavuga ngo ivugurura amategeko Igice ni cya 22 umurongo wa 5 Mumbabarire aya magambo ni umutima wampase muko ariyo mbasezeramo Vugurura amategeko gutegeka kwa kabiri Bibiliya zimwe niko zivuga 22 umurongo wa 5 Kwaheri ndugu tumerudi nyumbani we Gaho gira wa turakaririmba nyuma tubasezera Ivugurura amategeko 22 umurongo wa 5 Umugore ntakambare imyambaro y'abagabo Umugore ntakambare Bibiliya we I love you Bibiliya Soma data aho tangira umutwe w'ijambo ravuga ngo amategeko anyuranye umugore ntakambare imyambaro y'umugabo Umugore Bibiliya ari kirundi yo nararisonye zivuga ngo umugore ngo ntakambare impuzu y'umugabo turashize Bishopoe uko ibintu byarahishwe ariko muri bibiri no ngo gwireka zavuga buri muntu wese ugure bibiri usoma iryo jambo tumerudi nyumbani tukiwa na furaha kwa we atutayasaka muyote muri yo tutendea vizuri ni upendo wa Mwokozi we tunatasha Soma! Subiramo! Ukoze sinsoje. Gusumenye ko utahutarura imyenda ugira itari yawe. Bibiliya we. Betelehemu wageni wamejaa. Mwokozi Yesu kakosa nafasi. Betere wageni wamejawe hata leo watu bado wamejaza wageni mioyoni mwao wageni hao ni zambi ndugu nazo zambi gani zinaposababisha Yesu akose nafasi usome usurangisi Fungua moyo wako umruhusu Bwana Yesu azaliwe ndani yako utapata amani Umugore ntakambare imyambaro y'umugabo Umugore ntakambare imyambaro y'umugabo Umugabo nawe ntakambare iy'abagore Umugabo nawe ni ishano ni igitangaza Wari wahura n'umugabo ufite ribaye Titwohunga Aya yega bazaguna uvuga ngo tuvuga ngo bitanditse Soma Biblia usenge cyane kandi ushikame reka guhemuka amasezerano ari muzira Niko reka turiveho batangubita Soma Luka aragasigaye dindira karangizega nanone kiba kiba aho tawo gukubita turi kumwe tawe bishop we muzongere mutume ngaho kuko benivzo ari kizira kuhoraho imana yanyu imana yacu ni kizira kikazirizwa kumana pana ganono no kuba kuma Abagabo kwambariye abagore. Nabwira kabaza numvaga. Tan tan tan. Nikizira kwite. Uzamuri uzoma ni finale. Wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye Ntambwe zacu uzikomereza Bana sifiwe Igitabo iri jambo rivuga ngo gutegeka kwa kabiri Iki ni igitabo kimwe mu bitabo bitanu Mose yanditse impamvu bacise ngo nugutegeka kwa kabiri bamaze guhunguka ngo bashitsi yo bari bavuga Imana ngo irongerira mubwira ngo birashoboka kuko hari bamwe mwasanze munzi hakaba nabandi bavukiye munzi bataziki amategeko none wongera ubasubirire niki amategeko abariyo mpamvu bazanye rino jambo rivuga ngo gutegeka nukuvuga ngo Imana ari yongeye gutegeka iryakanga iryakabiri mwumvishije topic murayumvishije nitegeko imara kabiri Imana rero irababwira ngo umugabo ntakambarane n'umugore n'umugore nawe ntakambarane n'umugabo ndababwira amategeko mbabwira impamvu uzosoma igitabo icyo ngundira Bibiliya ntakizihisha kubwira igihe abagore b'Abanyisiraheli bari bemerewe kwambara ipataro ariko aba bacu bazamara ikubitamo mu gitondo guhera uzabibabwiraho ubutaha igihe itegeko ry'umukobwa w'Umunyisiraheli cyangwa umugore yambaye ipataro zahitaga bikubwira ngo uyu nguyu bimeze gutya Bibiliya muvuge ngo Bibiliya ari cyo zishiza Bibiliya zivuga ngo umugore cyangwa umukobwa w'Umunyisiraheli yambaraga ipataro ari uko ngo yegereje iminsi y'imihango setu ngo iyo yabonaga umugore wese yambaye ipataro umuhungu cyangwa yahitaga amenya kuko umugore ari muki siguyere kubivuze ni turatasha injiri Luka 13 murongo wa 3 niyo tugiye gusoreza aho nitumara tuzi nagakunga ko gusezera iparuwase y'isoko ibohora tuyinyanyagizemo ibyiza by'Imana turebe ko shopu cyagi haba aduhagurukije umwanya mwiza cyagi umwanya mwiza okunyaga abamedi n'abaperesi soma baba Luka 13 murongo wa 3 ntabwo ari byo rwose ntabwo ari byo rwose ahubwo ndarabwira ko namwe nimutihana hakika ya Mungu mwese kabo mwese namwe muzonera kabo bami b'Imana burakomeye ngo ntabwo ari ubw'amagambo ubwami bw'Imana niki ubw'imbaraga n'imirimo nimutihana namwe muzoba kabandi nutihana ngo uhindukire ushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa Paolo yandikira Timotheo aramubwira ngo mu minsi y'imperuka azaza ibihe bikomeye ngo ubwo abantu batazoba bagishaka ngo inyigisho nyakuri bazoba bakeneye ngo inyigisho ngo zihwanye n'irari ryabo ngo nimubabwire ukuri ngo bazofuka amatwi ngo be kumva nimutihana decision imwe nimutihana hakika ya Mungu uberevera ubende utunge ukene rendez-vous ni kuzimu uzosha Imana izombaza ikindi kuko birirambwira ngo ubonye ishano wowe uhagarara imbere y'abantu tuvuga icyo umwuka yataganije ugashaka kwigimbira kugira ngo unezeze babandi ngo wewe urarimbutse ubonye ishano narabibabwiye wa munsi narababwiye ngo Bibiliya uhereye mu itangiriro ukageza mu byahishuwe nta hantu Yesu yigeze avuga ngo bamukomera amashi yageze avuga nikakumwe kwa Paolo yageze avuga bakarara bamuhiga kubera iki kubera kuko yavugaga rimwe ibidahuye n'ivizira ryabo rigize gute rishaka nico turugije nico kitugwaye bishop nuko benshi bashaka ko tuvuga ibihwanye n'irarya Nirarigani tubasetse tubashimishe tubagire gute rendez-vous nutihana nguhindukire gose utegereza umuriro mwinjira uko baratwitegura ni kuzimu nabo barashashanye ko baritegura babo niko bimeze umuriro kuraka ikiguruguru cyabaye biteguye abakiririye fu nutihana ngo uhinduke rusange Yesu Kristo ngumwami n'umukiza uzobona ikizo kuba dasoje bwana sifiwe tugire gucya ye haleluya bwana sifiwe nijo jambo basazayamo mwihana ubwami bw'Imana buri hafi Yohana ngo ari kwatunguka akababwira ngo nimwihane ngo ufite ugutwi niyumva ibisuka bwiriki amatorero twabaye hano kuva kuwa gatano kugeza kuri uyu munsi nukuri nta kindi cyatuzanye usibye kubabwira ngo mwihane muhindukire musange Kristo nta kindi ineza y'umuntu nimutera gukundwa we ugira isuka isangiye ugiwe wagira nabi nayo kugaruka ukiriho we abanyamugisha n'abanyamawe batayangikana n'ibigirwa mawe abo bamazina yabo yaranzwe iyo mana ntiyamara kucumbiwe tibora urikuye kwihungewe uko nukuri kwijambo ry'Imana yaje abadatunze ibigirwa mana muzamura Imana icyubahiro timisa tonga na libanda la zovena tangu lukarite iyo mana ntiyamara kucumbiwe tibora urikuye kwihungewe hakika ya Mungu itatimiza n'Imana tutaza twanura abakecuru mwe yemwe mwabavyeyi mwe yemwe bapapa mwe basore b'Imana twe dufite abana abakobwa bafite uburozi ibitinyuka atarazara na kabiri ngo atunze uburozi buzogeze ku muryango wawe imbere nimwihana ubwami bw'Imana buri hagufi n'Imana itambarizwa mu gicumbi Ni mana paste sino yanura Isa Ibrahim te aramubwira ati dore sizibiki kwa mana hano imfura nizo zigwa urebe Imana zacu niho izina kugira ngo twomoke kwibura naho zahereye ngo waratekereza umutima waravuga ngo ariko izimana papa yansigiye akambwira ngo imfura nigwa zanure izuba niriva nanike sambona ko none yatekereje ko avaye ni imyumbati niki wari pima wenyine aravuga atereka pime kimwe ngikubite hasi nikitamanyagurika ndamenya ko ari Imana naho Imana yamirangiza avuga ati wewe uri umugabo wewe uzokomokamo ibintu bikomeye kiwokorana ukoze operation naho gahunda ushamburizi yahereye afata kimwe baragisohora ngo akubite gutya ukuboko kurarenguka ijosi rirarenguka ugutwiriya tera ngo yanabimenya akiriri abagabo babiri bazanye uburozi muri Israel tera n'umugabo witwa Manase nibo bari bashinzwe dikota ranforo y'uburozi zosoma igitabo neza Manase na Tera ngo yanabimenya akiriri aravuga ati dagoni yanjira hinana wa mwana kozi bara Ibrahim we Puritu Umana wawe Isaka Namenye neza ukukunda we Hindukiza maso we Urebe imfizi nawe bila sewe zigire nani nawe oh ile na hawe zamuri manishi bahe turatashi sana sibusa Ibrahimu angula ribanda la soma hamba ndangu wangu wangu wa mauza ngazima akini perso de base Jirashis Bisho tambuka Ulubanda kugira ngo musinge nanjala Namome nebya ulabye Tanula simeri bin Tamina na walimu mino Name mwasulilwe Namwe Wana isa ilo ya mwiko Nona mona mona Abakorinto ba kabiri ibice bitandatu murongo wa mbere nganire namwe iri jambo Abakorinto ba kabiri gatandatu murongo wa mbere kandi ubwo dukorana nayo kandi ubwo tubana nayo muri office turabiginga kugira ngo mudaherwe ubuntu bwa Kristo gupfa ubusa turabasaba ya mahirwe mwabonye kubana nawe muri office mugakorana mwe kuyica nabi aho kuko yavuze iti aho mu gihe cyo kwemererwamo narakumviye kwemererwamo narakumvise no ku munsi wo gukirizwamo naragutabaye aha dore none nico gihe cyo kwemererwamo dore ubu ngubu noneho nico gihe cyo kwemererwamo dore none niwo munsi wo gukirizwamo ariko gatatu yo kubera kwisize gatatu ngaho nawe ivuke titugire igisitaza dushira mu nzira y'umuntu wese iryo nzora ivuga undi munsi sawa reka dusubire ku murongo wa mbere iryo numvisha indi topi akora isome twumve titugire igisitaza dushira mu nzira y'umuntu wese tiyagire umuntu ushira igiti alo peri denise igisitaza mu nzira ya mugenzi anyuramo kugira ngo umurimo wacu utagira umugayo kugira ngo umurimo wacu utabonekaho umugayo kiri jambo ry'Imana turishimiye Imana sema haleluya haleluya mwicare rega nari ko ngufasha dushimiye ubuyobozi bw'itorero bisho turabashimiye staff yose mukorana Imana bamugishe nukuri nge njya numva ari bisha igihe cyose mpagaze hano kandi ga rivuga butumwa naritangiye neza neza ngiyumva mu 2012 ariko uko ndushaho kuza kugatute niko nkomeza kugatinya kumva ubwoba ariko ndashima Imana semene haleluya ndashima Imana cyane Imana ibaho umugisha kongera kudutekereza ahantu nateraniye ejo ganagiye kubwiriza abaganiriye no jambo numva na hano nori babwira ndashimira abavandimwe nabonye Imana ibagirira neza abavandimwe mwene data evangeliste bizoza Imana igumugisha ambere nka Timotheo muri uru rugendo turimo Imana imugirire neza numuvuga butumwa mwiza bisho mwiza nukuri muzomuha gatute nawe babwira Imana imurimo haguruka data hagarara umukozi w'Imana mwiza cyane noneho ngira ikibazo kimwe cyo kunanirwa gusurana kananirwa gusura abavandimwe kazangira ubwoba ko nobwiriza abazabangaya kuko ntajya mbasura. No. Nza gusanga umugayo nyina wa Yesu yarawumaze. Maria umbi jambo ryandenge ndibwira. Ariko nukuri ndabakunda. Maria umunsi basize Yesu ngo bagere mu rugo. Kubera kuko Yesu yarageze igihe cyo kugendana nase. Imyaka yari yuzuye yo kugendana nase. Ngo bagere mu rugo Maria baza Yozefu tese umwana asigaye. Bakazagira ngo none yasigaranye n'urundi rubyiruko niko bari kumwe ariko ari buze gutaha. Ngo bamubuze ngo basubirayo. Ngo bashike ngo batuma kuko batuma protocol tigenda utubwirire uriya muhungu ko twatumushaka. Ngo baje kumubwira. Ngo baramubwira ati nyoko na bene so bari hano hanze baragushaka. Ati mama na bene data bataraba ngaba. Ngo Maria iryo jambo ngo umugayo wamushira. Kubera ko yaravuze ikintu gikomeye. Semene haleluya. Nukuri kose nta kintu kijyoha nk'umuvandimwe. Noneho muri Kristo Yesu ararenze. Rero njya mu mbabarira. Mujye mu kuvangeze hano kuri Noheli. Noheli narindiriye. Kuvangeze hano umwaka watangira. Njyewe sindaruhuka ndi mu kazi. Dusomye ijambo ry'Imana. Haleluya. Bibiliya Paolo arandika aravango naje gusobanukirwa nza gusanga tubana nayo muri office. Ngo tujya dukorana nayo. Rero ngubwo dukorana nayo icyambere nta demande d'emploi twanditse kugira ngo duhabwe akazi. Ngo nubuntu twagiriwe kugira ngo duheshwa ko kazi ko gukorana nayo. Semene haleluya. Rero nimba twaragira ubwo buntu bwo gukorana nayo tubana nayo muri office dukwiriye kugira ibintu bitatu ni byinshi mvuge bitatu. Haleluya. Ikintu cyambere umuntu ukorana nayo akwiriye kurangwa n'ibyishimo muri service zose. Amen. Umuntu ukorana nayo muri office akwiriye kurangwa n'ibyishimo. Umuntu nimba yaramenye Imana akabazi ko akorana nayo akwiriye kugira ibyishimo. Ahantu narindejo nababwiye ngo stress ico bita stress ni ikintu ubwenge butaboneye igisubizo byarangiza bikaremerera ubwonko umuntu agakayura kandi izuba ririmo jya. Kuri ya stress na amapepo umuntu nazozagira stress muza umusengera kuko jya na amapepo. Kuko kwa muganga ntibo ivura habe n'abagorozi sinzi ko boyishobora ntayo boshobora tibo ishobora nabo. Semeni haleluya. Uwo muntu akwiriye kurangwa n'ibyishimo. Umuririmbyi yaravuze ngo nibakubaza ngo se ni kubera iki uhora n'ibyishimo ngo uzubabwira ngo nta kindi password nimwe ni Yesu wangiriye neza. Semeni haleluya. Haleluya. Icyakabiri uwo muntu akwiriye kugira amahoro. Amahoro akwiriye kumuranga. Ushize narababwiye buriya umuntu arashobora kugira umutekano ariko nta mahoro afite. Kuko abantu badushakira umutekano ariko amahoro atangwa na Yesu. Tuvuge ngo amen. Kubera iki umuntu azakira akagira ubushobozi yarangiza akabura Kristo Yesu akagira ubwoba akaba mu buzima bwo gureba uko agira igipango cye yaro akaza gishira amashanyaraza akaza nazambwa akazishiramo akazana umuzamu akamushiramo. Amen. Kugira ngo arebe ko yobona amahoro. Amahoro akabura akazajya isaha imwe akeguka akaja kureba nimba umuzamu yasinziriye. Umuzamu w'Imana iyo yakeneye kugutunga se umuzamu ufite amahoro yosinzira azasinzira kuri gate agahunyiza yumva umwangura avuze akamasa nkaho atari yasinziriye bose akasanga umuzamu ari maso kubera amahoro yo mutima kandi inzu yitishuye mu rugo wenda tibameze neza ariko amahoro yo mutima amuhesha kubona ibitotsi. Boss agasubira akaja kujyana nyuma y'andi masabira akavuka kaza kureba boss akagaruka kureba bikarangira boss ari ubaye umuzamu abaye boss kubera ko afite amahoro yo mu mutima abantu badafite amahoro mu izina rya Yesu muyaki kuko amahoro Yesu atanga sinkayabisi baduha amahoro ya Yesu abe mu mitima ya icyagatatu semeni haleluya icyagatatu nuguca bugufi iyo umuntu akorana nayo yiga guca bugufi azagira guca bugufi mureke mbabwira semeni haleluya takindi cyamanuye satani kimukura mu ijuru imana ntigira nyina ntigira se ngo yayitutse kuri nyina ari nyina igira se ngo yayitutse kuri nyina umuntu w'umugabo ga ngo iyo wamukeneye ngo uzomutuge kuri nyina ngo umugabo umwe baramubwiye ti warakijijwe te uko umugabo agututse tepi tintako no mugira agututse kuri nyoko atuhoga iwa bayanshatse wose nawe no mwihorera imana ntanyina ntase ngo satani se yayitutse kuri nyina oya satani yarizamuye nico cyacu nyine ubwibone bwakorewe mu ijuru ibindi byamuza mufata mukabiremereza ibyozo imana izikohereza bagenzi bawe baze bakugenderere ariko ubwibone ngwizimanuka yonyine ikagukubita inkonje rero nibajije ico tuzatwiga twebwe abakristo duhora mu materaniro noneho umuntu nimbabaye muri rims azagenda akagurisha neti gera akazafungura kino gipesa kakigeza ntasuhuza abandi baririmbyi tasuhuza abantu uzugira ngo none yakozwe mu mucango uvanze na simaje abazahwitike beto uzugira none akoze muri beti we sumuntu umuntu yamupasteur akazasigara yibona kuba Kristo kandi aribo batumye abapasteur woba pasteur udafite abakristo nabaye go mwitonde nimba umuntu abaye umuhanuzi ako none naratangaye akaza amakene yango agendane bodyguard akagira nimero imwe bazabitaba nindi to kwitabwa akweme Yesu Kristo yabwiye abanyeshuri bari bo banafunze arababwira ngo ubwo dukorana muri uyu murimo mwitonde abantu ni babavuga nabi ico nico nkene ko bazobavuga nabi kuko ni bavuga neza muzibagi guco mwaje gukora muzamwibagirwa ko nanje bantutse baruha bakanshinja bakambamba sinari mbambwe hariya ti muri mwe ninde wabambwe ti ndawe none muzamwizamura mwikuye ubwibone muzamubukuraye mukorana na Yesu muri office mwakire jambo ry'Imana